Hello? With a boo. Shanjem is a fresh kabisa. I do miss you more. And I will come baby a dance. Shan, the home and the one that's chilling at two. I'm just alone. Ubwo ikintu nakubwiye mani ngiye buriya ndi umwarabu noneho sinzi nuko utajya ubireba uzareba ubwanwa bwanjye nuko nyine nabugabanyije noneho ukenda nifite ubwanwa burebure bya danje nyine bugera hano kunda yee bwanjye agakunda ari amarende ahubwo ejo azaje kunsura oya mva mama ntabwo abikomeza mama ni simpa byata ntabwo bigira intambara she's so cool okay. Man, you know, most number panorama car. I'm a pirawa jumper too. And I keep fungo car who doing a sofa. Sato. Fresh. Abana abantu beshi yuzu babwira ngo ngo iki ni ari kurabeshya mwarabu wahe ubwo bwanwa bw'injwire ngo uri mwarabu waje ubwiza abantu kuri uramushutse ngo aze haneje ubundi se niba uri umugabo wazagiye wabara reka uzamuze neza uhamagare se ahagusange abasangane nawe nturi intwari se ntugize imfizi y'agasozi ariko ubundi hari ikintu utazakora kuri iki burara use urabona usigaje iki mbwira beshya ngo waryambaye ipantaro ngo y'umukara ikoboye cyaba gikabutura kikigiye se sabwo utajya uhindura maze iminsi igera muri ntakimese nabyaye mubwiye hambaye jampa yahe bwoko ki ko wambaye gituza ahubwo cyabaye umukara kubera kutagikarabye musore utoga nawe ngo urateta yewe naho babuze abasore hanyuma wamubwiye byose kuri umwarabu mfite ngo ubwanwa bw'amarende ngo ubwageraga akunda ntuzi no kubeshya iyo uvuga byibuze ko bwageraga ku ijosi hano cyangwa mu gatuza kunda none se mama uhu wamubwiye ko se n'amanito ya mama gashara y'ijana ijana ryose asabwiye kujya nyine nagutumye wabimubwiye nabyo wazabimubwiye se mubwira iby'iki nta mpamvu ko imubwira azagera igihe abyimenye ubwo uzamaze nk'icyumweru utamuhamagara warabuze ako kajana ko gushyiramo unazongera kugutuma se uzari kure ryo jana hama hamwe ahubwo nuyu yanyuma nzayasabanko yasabanko nyokorome niwe uvuga ndamva mu mwizukuri aho kugira ngo yasabe nyokorome muri iyo nzi byari tukaza ugafata akabakore hano mu nzu ukagenda muri gare ugasabiriza uriya ntawe yakwihera uriya ni ingona itabaho ndahe nyokorome ni ingona ariko uzi buriya ubundi umuntu bita nyokorome n'umuntu bita so imana iyo bahindura nk'ibiti bya avoka pe kantu ushyizemo ntabwo ari keza ndahise keza gute ko abantu bahari mbabona ariko ntacyo bamariye ntibyaro twimana ikabahindura ibiti bya avoka iyo baza kuba ari ibiti bya avoka ubu ngubu mba ntarankagurisha nkibonera amafaranga baraho ntacyo bamariye pe ndahira uravuga nyokorome gusa buriya so yarampemukiye ku byo utakumva wasanga ari nawe wamuhemukiye kubera iki impamvu uvuga gutyo nuko yavuye hano akaguhunga akigendera niko se ndahita uvuge ko wenda njye namuhemukiye nawe waramuhemukiye se ko atagiye akujyanye igicucu gusa wasanga yaranansize ngo mbanze ndebe ubugome bwawe ntawamenya nizere ko wabubonye rero narababonye ejo ahubwo nzigendera nyamara ndahi ushatse wakihanganira ubugome bwanjye kuko nanjye nihanganiye ubugoryi bwawe sibyo arengana iki ko tutanabanye umuginga ko yanahinda akagenda we suramuzi wowe yee mama nibyo da uratangaye wowe niwe so rero ururengera wowe niwe so cyuko se wagize imana usa nanjye ubwo bwiza naho gasurura gakesha njye reba iyo uza gusa na so ujye ushimira ndahiro yari kabise mubi gusa se
yarafite isura imeze nk'ikigo cyubitse. Yewe. Yari mu bihagije. Ahaha, mbaye mama. Wamukunda iki se kugeza nubwo guterinda? Ah. Ah. Namukundiye ko ari kirara nkawe. Cucu gusa. Ahubwo ndahiye. Numvise utereta. Nabyumvise ibyo avuga byose. Ubeshye umwana w'abandi. Ubwo bukenebwe ntuza bukundireho umwana w'abandi. Tuzamutera ibibazo nk'ibyo so yanteye. Ndahushaka amafaranga. Urukundo nibwo mvuga amafaranga ufite ruvemo pe. Ukunda abakobwa bireke ukunda umurimo.